muteze amatwi radiyo Urumuri. Ubu tugeze saa 3:05 n'amasegonda 26 muri studio za radiyo Urumuri. Twahaya hano i Buruseli duhuje na Paris mu Bufaransa ndetse n'ibindi bihugu byinshi muri Afurika. Turi ku murongo w'isaha mu Rwanda mu Rwagasabo mwe mugeze saa 4:05 nyine n'amasegonda 46. Iyi saha rero niyo yasa twabasezeranijeho ikiganiro kuri radiyo Urumuri cy'uyu mugoroba. Twagizemo umutumirwa, twabatumiriye umuntu uza kutuganiriza akadusesengurira umuntu ufite inararibonye mu bibazo turi bumubaze mu nsanganyamatsiko tugiye kuganiraho. Tukaba twagize ngo tubibasangize ibyo bitekerezo. Nshuti rero, ubundi nk'uko nigeze kubivuga mu kanya mbateguza, iki kiganiro kigiye mu murongo w'ibiganiro twatangiye bitegura ukwezi kwa kane ku Banyarwanda, gusobanura byinshi, gusobanura amahano yakozwe, hakicwa Abatutsi hafi miliyoni, hakicwa Abahutu hakurikijwe nyine intambara yari yatangiye tariki ya 1 Ukwakira 1990. ubu nyine umwicanyi bukaba ubwo Abatutsi bukaba bwari mu 1994, ariko mbere yaho ubwo Abahutu baba bwaratangiye kera, ndetse guhera FPR yatangira za Biyumba za Ruhengeri n'ahandi, nk'uko bitangwamo ubuhamya na benshi babihagazeho, cyane cyane ababaye muri FPR babyiboneye, ndetse n'ababikoze, kuko hari n'ababikoze babyivugira. Ayo mahano rero yarashingiye kuki? Aho niho ruzingiye, kandi naho ikiganiro cyacu uyu munsi kiri bwerekeze. Ayo mahano, ayo makimbirane yarashingiye ku mwuka. Burya ibyiza amagambo nuko azajya akavugwa bitari mu ntamatama kandi abantu batarya iminwa. Gushingira ku moko nibyo byaranze biriya bikorwa by'ubwicanyi bwa vuba, ariko ntabwo byatangiye muri 90 gusa. Muzi yuko umuryango nyarwanda wamwe ufite ibibazo, ufite ikintu cyawubangamiye ni amoko abiri yari awurimo, cyangwa se akinawurimo. Amoko abiri yagiye ahanganye. Muzi ko mbivuze mu nshamake, muzi yuko ari intambara zabayeho. Amoko y'Abatutsi akagenda yigarurira ibihugu byari bifitwe n'Abahutu b'abahinza, noneho barabyigarurira kugeza ubwo u Rwanda rwose rwayoborwa n'Abatutsi bari mu bwoko bw'Abanyiginya, baza gusimburwa n'abari mu bwoko bw'Abega. Ubwo rero Abahutu bo bari baratsinzwe nyine izo ntambara zose mu turere twose bari baratsinzemo, babagize ingazo muheto, bayobora uko bashatse, bagiraho uburenganzira bwose. Murabizi uburenganzira bw'umwami ntabwo bwagiraga umupaka, kuko yari afite uburenganzira bwo kwica, kunyaga, gucira ishyanga, mbese ntabwo bwagiraga umupaka ku Bahutu. N'Abatutsi bari bacishije make. Ibyo rero mu myaka ya ndagira ngo bivuge nihuta, mu myaka ya 50, guhera mu myaka ya 50 nibwo hatangiye ibikorwa by'imyivumbagatanyo ubwoko bw'Abahutu kubera gukanamizwa bwari bwarababaye, ndetse bavuga ko babushyikiyemo n'abazungu, noneho biganzura Abatutsi mu mpera za 50, muri za 60 no mu ntangiriro z'imyaka ya 60. Ubwo Abahutu bati tubonye ubutegetsi barabufata. Ntabwo kugeza ubwo bongeye kugamburwa n'Abatutsi muri 1994, ntabwo Abatutsi bababangamiye. Hari udutero twagiye tuza Abatutsi Burundi n'ahandi, ariko navuga ko Abatutsi batigeze kongera gushomboza Abahutu no kubabangamira cyangwa se kubabuza ubutegetsi kuva nyine icyo gihe Abahutu babufashe kugeza muri 1994. Rero icyo muzi nuko Abatutsi bari barahungiye mu mahanga, bagarutse mu Rwanda, bagaruka mu ntambara, baratera bararwana. Uko byagenze ngibara umupfu, ntabwo mbisubiramo hano. Bongera bafata ubutegetsi nabo. Murumva nyine byagiye biba uko amateka yagiye asimburana. Ninde uri hasi ni Umuhutu, ninde uri hejuru ni Umututsi, bwacya ninde uri hasi ni Umututsi, ninde uri hejuru ni Umuhutu. Gutyo baranigaguranwa kugeza na n'ubu rukigeretse. Ahangaha rero kubera ko muri uwo kunigagurana muri 1994 ko FPR iri ku butegetsi yashyizeho ikintu
cy'icyunamo, ikintu cyo kwibuka, bakibuka abatutsi. Kwibuka umuhutu birabujijwe. Mu kwezi kwa kane cyane cyane niho bikorwa. Jenoside yarakozwe nyine bica abatutsi, ariko mu gihe abahutu bashyizeho ingoma yabo muri za myaka ya 1959 bo ntabwo bashyizeho ibyunamo no kwibuka abahutu bazize ubwicanyi bari barakorewe n'abatutsi. Tuvuge mu magambo make. Ubwo rero n'ibyo nabyo byagiye biba igikorwa cya politiki, ibintu bakoresha muri politiki mu kwezi kwa kane, kubera ko ubu ngubu bigiye kuba ku nshuro ya 25 mu Rwanda harakorwa ibintu byinshi cyane, haritegurwa byinshi ndetse no mu mahanga, mu Bubiligi, mu Bufaransa, muri Amerika n'ahandi, aho za ambasade n'abantu bo muri FPR bitegura gukoresha nyine ibintu by'imyigaragambyo by'ibikorwa byinshi nyine ngo byo kwibuka ku nshuro ya 25 Jenoside yakorewe abatutsi. Icyo gikorwa ntawe ukirwanya ndetse ni cyiza, ariko rero umuntu akibaza ko hari n'abahutu benshi baruta n'abatutsi bapfuye ariko batibukwa. Aho ngaho niho hari ikibazo, bikaba bikijira muri wa murongo twavugaga w'ukuntu bagiye bajya ninde uri hasi n'igewe kugira ubutegetsi ubushobozi bwose, ninde uri hejuru n'umuhutu, ninde uri hasi n'umututsi, bityo n'uburo birakomeje. Mu kugira rero ngo dutegure abantu, kuko mu kwezi kwa kane habaga harimo amarangamutima, harimo ibintu by'ibikorwa byinshi bitandukanye nabyo bigamije gukoreshwa nka politiki kandi bigamije gutsindagira ko bamwe ari bo bakwiye kujya hejuru y'abandi, hakajyamo amarangamutima, hakajyamo ibintu byo kwanganisha amoko by'ibikorwa bitandukanye. Tukaba twaravuze tuti kuri Radio Urumuri tutangiye dukore ibiganiro bishyira abanyarwanda mu mwanya wo kujya bumva yuko u Rwanda rudakwiye gukomeza gutyo, yuko umututsi angana n'umuhutu, yuko amaraso y'umwe asa n'ayundi, yuko bamwe batari bakwiye kugira uburenganzira bwo kwibuka ababo ngo abandi babuzwe, bamwe ngo babuzwe gushyira agatoki ku byiza by'igihugu n'ibindi. Ibyo rero bigomba kuzagira iherezo, kuko umuhutu n'umututsi bose n'abana b'u Rwanda nta wari ukwiye kwikubira ibyiza cyangwa yikubire amarangamutima, ngo yikubire agahinda abandi babuze kugira agahinda kabo. Muri ibyo biganiro rero by'imyiteguro y'ibyo bihe, ni muri urwo rwego twabatumiriye umutumire uyu munsi wakurikiranye ibibazo by'amoko y'u Rwanda, aza kutubwira mu kanya ukuntu abizi, ukuntu abyumva, kugira ngo atubwire nyine ukuntu yabayeho, ukuntu ubuzima bwe yabwubatse, aho bwahuriye n'ibyo bibazo by'abanyarwanda bishingiye ku moko, ndetse aranadusesengurira ukuntu nyine amoko byagiye bihindura isura k'ubu ngubu, ndetse amoko y'abahutu n'abatutsi tujye twirinda no kuvuga abatwa, kuko kubavuga bisa no kubashinyagurira. Abatwa bene nta bibazo bigeze bahura nabyo cyangwa ngo babiteze muri iyo vuruvurugu. Ubwo rero aradusesengurira uburyo abahutu n'abatutsi ubu ngubu ari ikibazo cyagombye kumvikana ku bundi buryo, aratubwira uburyo we yumva ikibazo cy'abahutu n'abatutsi cyagombye kumva, ndetse turamusaba n'inama z'ibyakorwa kugira ngo kuko muzi ko Radio Urumuri nka radio ya societe civile, ubundi icyo tuba tugamije ni kubaka ahazaza heza, igihugu kirimo abanyarwanda banganya ububasha n'uburenganzira. Turamubaza ndetse n'inama mu gusoza yagira sosiyete nyarwanda kugira ngo izinge n'amateka yayo, kandi abanyarwanda bose bazabane mu gihugu banganya nyine uburenganzira bwo tubivuze. Reka rero ntabatindiye narunurwa, ariko byari ngombwa yuko nkora introduction y'ikiganiro kugira ngo nshuti mwumve intera ikiganiro cyacu cy'uyu munsi kizaba kirimo. Bwana Sylvestre Nsengiyumva, ndagusuje. Ndagusuje Kabeho. Ndagushimiye, gira amahoro nawe muvandimwe Sylvestre, kandi urakoze kuba witabiriye ubutumire bwacu. Nkaba rero ngira ngo nguhe ikaze kuri Radio Urumuri, ngira ngo nibo bwa mbere twagirana ikiganiro. Insanganyamatsiko y'uyu munsi ndabizi ko ku banyarwanda ntabwo iba yoroshye, ni insanganyamatsiko rimwe na rimwe ibivanzemo n'amarangamutima n'iki, ariko hano kuri Radio Urumuri nta tabu tugira, nta kintu kitaganirwa kuri Radio Urumuri.
rwose tubivuga twisanzuye. Sylvestre Nsengiyumva, amoko y'u Rwanda dukunze kuvuga abahutu n'abatutsi. Ese kuki burya abatwa dukunze kubashyira ku ruhande no kubera iki Sylvestre kuvuga ko gutaruka? Urakoze Aloyizi, reka mbere ko usubiza ikibazo cyawe mbanze ngushimire, nanjye nkora ka introduction gatoya, ngushimire yuko wantumiye, mbese ngushimire d'abord, nta nubwo gushimira ko wantumiye, ngushimire yuko wagize ubutwari bwo gushaka kuvuga kuri iki kibazo. Ntabwo ari ubwa mbere afite wenda no ntabwo ari ubwa mbere mugiye kuri Radio Urumuri, nigeze nabivugiyeho nka kabiri ku zindi sujet avec umunyamakuru mugenzi wawe witwa Murindahabi, kubera ko iyi sujet ijyanye n'ubwoko ubwo ndabigaragara wenda mu kanya, ni nk'uko wabivuze nawe, abanyarwanda twagize tabu, donc abantu barabitinya cyane, ubwo ndabigarukaho mu kanya. Gusa ndagira mvuge yuko muri introduction yawe hari wavuze byinshi nyine byiza, ariko hari icyo wavuze cyane ngira ngo ari cyo mperaho. Wavuze uti umuryango nyarwanda wamye ufite ibibazo, nyine uvuga uti harimo nyine kiriya kibazo cy'amoko. Effectivement, sinzi ku zindi za midi nigeze gukora ikiganiro aho nageragezaga kulistinga ibibazo u Rwanda rwarimo muri 1994 byahuriye hamwe bigatuma tugera kuri ariya marorerwa, kuko ifopa ko abantu bajya bibeshya yuko ikibazo cy'u Rwanda ari amoko gusa, ndetse hari ubwo wanasanga atari nacyo gikomeye cyane kurusha ibindi. Gusa turarebera hamwe wenda impamvu aricyo gikunze guteza amahane, akaba kikasa n'ikigaragara nk'aho aricyo cyonyine. Navugaga muri makeya yuko ibibazo twari dufite icyo gihe, mbese nabyitaga amasinde yateranyaga abanyarwanda ku rwego nyine rwa sosiyete nyarwanda. Navuga ko hari icyo kibazo gituma cy'amoko, aribyo nise clivage ethnique mu gifaransa, donc hutututsi, moko hutututsi. Noneho navugaga yuko hari ikindi kibazo, irindi sinde ry'uturere, donc le clivage régional, hagati y'ibyo bita génériquement ngo abakiga n'ibyo bita génériquement abanyanduga. Hanyuma hari ikibazo navuze nacyo, irindi sinde nise fracture sociale, ni ukuvuga kiriya cyobo kiba kiri hagati y'abakize cyane n'abakennye cyane, giterwa ahanini n'imicungire mibi y'ubutegetsi, y'umutungo muke y'u Rwanda rufite, giterwa n'ubukene burenze kamere u Rwanda rufite mu ruhando rw'isi, noneho hakiyongeraho imicungire mibi y'utwo duke u Rwanda ruba rutunze. Donc la fracture sociale ituma iteranya abakize bagashize n'abakennye cyane batagira kivurira. Hanyuma isinde rya kane nayo navuze ni isinde rikomeye cyane, rishobora kuba riruta nayo yose, iryo nitaga donc le déficit démocratique mu gifaransa. Ni ukuvuga ngo kuba abanyarwanda kuva i Rwanda rwaremwa nyine na bariya banyiginya bavuze haruguru n'abega, rurangwa n'igitugu mu byerekeye imiyoborere, akaba mbese umunyarwanda as an individual, nk'umuntu ku giti cye, nta burenganzira afite, ahora apfukiranwe
noneho hagira akantu k'akagripe societale kaza nyine mbese utuntu ibintu nka biriya by'intambara cyangwa iki agaturika voilà donc izo rero navuga ko ariyo masinde narabyanalije ariko ntabwo bigaruka hano oroto turi ku isinde ry'ubwoko nyine donc le clivage ethnique le clivage ethnique donc kiriya kibazo cya Hutu Tutsi impamvu ngewe nemeza ko atari cyo gikomeye cyane kurusha biriya mbese biriya uramutse witonze neza wasanga biriya bindi antuka nka bibiri muri byo byaragize uruhare rukomeye muri ekratoma y'igihugu kurusha meme le clivage ethnique ariko clivage ethnique ni ikibazo cy'insobe mu Rwanda niyo mpamvu kizana za souffrance zingana kuriya akababaro kangana kuriya mu banyarwanda ni ikibazo ahantu hose haba amoko muri Afurika cyane cyane za sosiyete nyinshi zigenda ku matribu ndetse no ku isi hose burya abantu benshi bagendera ku makominote nkawe nyine hano mu Bubiligi urabizi hano hari kominote eshatu uko hari abawalo hari abafurama hari nabo bita abagermanofone bariya basa n'abadage muri iyo zone utuyemo ahantu hose habamo ariko amoko bagira uburyo bayakemura bagira uburyo abandi bayakemura biciye mu mishyikirano kimwe n'uko ari amasinde yandi navuze haruguru burya mu Rwanda impamvu ashobora gukemuka yo ntabwo ari n'ikibazo gikomeye nk'ikiri muri ibi by'amoko iwacu tuvuye nk'ikibazo cy'uturere burya hari uburyo uturere abantu abakiga n'abanyanduga ndetse n'abaganza n'ibiki bashatse haboneka n'utundi turere bashobora kunegosiya hakabaho nka leta nka biriya byo mu Busuwisi nyine guverinoma federale uturere tukagira ikintu kimeze nka autonomy nk'ubwigenge budasesuye abantu bagasangira umutungo w'igihugu bigapasa d'accord biriya bya fracture sociale navugaga haruguru nabyo birashoboka isuku yo gushyiraho leta ifite guverinance nziza akabaza mekanisme zo gukontorora leta nk'uko handi bigenda umutungo wa leta ugasaranganywa bagashyiraho abakozi bawujera neza na za mekanisme zo kubasubiza urumva demokarasi nayo ishobora kubonera igisubizo nyine nk'uko ahandi hose demokarasi imari ishatamye akaza ikibazo cy'amoko ahandi rero habaza negociation abantu amoko abazwi neza ari clair za tribu bamwe banatuye aho mu karere kabo abandi batuye mu karere kabo rwabo abandi bavuga urwabo bashobora kuidentifia abalideri babo communautaire bakabashyiraho batuye nguyu ni uhagarariye ubwoko afite uburenganzira bwo kunegosiya mu izina ryacu etc. Iwacu rero impamvu cya kibazo cy'ubwoko kinanirana nuko kidahagaze gutyo gihagaze gutyo kandi abashaka kugikoresha bagashaka kwerekana ko gihagaze gutyo d'accord donc hakazamo rero akabuye rukabura gica wabura gica rero we gica burya haba ibyo bita chaos le chaos la négociation ethnique mu Rwanda donc négociation yagombye kuba communautaire mu Rwanda iba dans le chaos kubera ko amoko iwacu bitari clair ntabwo biri clair ariko les minorités agissantes donc abantu bashaka gukoresha ibyo kugira ngo bayobore kugira ngo bagire pouvoir économique pouvoir politique pouvoir social etc. et donc utugroupe tw'abantu b'abatutsi n'utugroupe tw'abantu b'abahutu bo
bashaka kubijera nkaho biri clair bo narabisobanuye ko reka mbisubiremo kuri radio yawe mu Rwanda mbere yuko ugera aho ngaho muvandimwe Sylvestre ndagira ngo cyangwa se wenda tubaza kubigarukaho nyuma ariko ahangaha mu mwanya w'abatwumva ndagira ngo nk'uko ubivuze uti mu Rwanda amoko ubundi ntagiri imipaka umupaka ntabwo uboneka neza ntabwo ugaragara neza iki ni ikintu gikomeye cyane ngira ngo wenda uraza kumvuguruza nyuma nuza kukigarukaho je numva cyagombye n'igisubizo cy'ibibazo cyagombye gucengeramo kikanyura muri ubwo rujijo badushyiramo rw'uko nta mipaka y'amoko igaragara izwi kandi udutsiko tukabyitwaza ahangaha ngira ngo kugira ngo ntaza no kubyibagirwa nyuma tuze kubigarukaho ngira ngo niba ashobora kuzaboneka memu n'imiti n'ibisubizo komeza igitekerezo cyawe ariko ahangaha rwose nagira ngo umwire ngira ngo biri no mu mitwe y'abadukurikiye ndagira ngo kandi babwire abashobora kutwandikira bashobora kutwandikira kuri WhatsApp bashobora no kuduha ibitekerezo ku buryo bwinshi butandukanye ariko ndagira ngo ahangaha tuze kubyisesengura neza turebe niba ndetse imiti n'imihamuro itava muri iki kintu kuko niho harimo urujijo ni naho hashobora kuzabonera umuti Sylvestre rwose umbabare kuba nguciye mu ijambo nagira ngo icyo kintu waruvuze ngaragaze uburemere bwacyo ibyiza urakoze icyo nashaka kuvuga nuko afite mu Rwanda nashaka kudefinisa tribu mu Rwanda ubwoko burahari burya buri muntu wese ashobora kumenya yuko undi ari umuti cyangwa ari umututsi ubwo nabwo nubishaka c'est pas évident ariko ndaza kubwira uburyo bimenyekana ubwoko rero burahari ariko ubwo bwoko ntabwo ari za tribu ntabwo ari za communauté pourquoi kuko ubundi communauté harimo donc ijambo commun ni ukuvuga ngo baba ari abantu bafite ikintu bahuriyeho en commun donc bafite ikintu en commun abandi bari muri iyo société badafite urumva noneho abo bandi nabo bakaba bafite ikindi abo badafite donc bagaforoma une communauté autour y'icyo kintu tuvuge nibyo nahoze nk'ururimi burya ni ikintu gikomeye cyane pour définir les communautés donc iyo abantu tuvuye nko muri Kenya nge nabayeyo cyangwa nawe wabaye mu mahanga urabizi Afurika hirya no hino umukikuyu avuga igikikuyu umuru akavuga ikiruhu urumva sasa ibyo bita communauté de langue ni ibintu bikomeye cyane hano mu Bubiligi umuwaro avuga igifaransa umufurama akavuga igifurama umufurama akavuga ikinerlande urumva umugermanofone akavuga ikidage ça c'est une communauté ikomeye cyane ururimi donc ni ikintu gicrea communauté ikindi kintu ubundi kidefinisa amatribu muri Afurika cyane n'ahandi hose za communauté na akarere donc iyo abantu bafite akarere en commun ibyo nakwita mu gifaransa le terroir burya ni ikintu gikomeye kuko nkanjye urabona ngivuka mu Mutara iwacu hava izuba ryinshi cyane urumva aba nta n'imisozi ihari ni ukuvuga ngo ubundi climat na configuration physique y'ahantu yo influenza abantu kana yuko mukiga uvuka mu misozi mwiza Ruhengeri dushobora kugira uburyo dutandukanye ça donc c'est une communauté régionale ça existe ahandi rero za tribu ziba akenshi bafite elala donc ururimi bahuriyeho bonyine bakanagira nuko batuye mu karere kabo konyine kaba gafite specificité régionale nk'abahera handi hatera hamwe hakize handi hadakize bamwe barya imishoro bijumba abandi banywa amata hamwe borora handi batorora etc rero ntiwacu mu Mutara barorora cyane kubera ko le territoire si prête n'uruvuga ngo haba amata handi atabara ibyo ni ibintu
ushobora kuvuga uti ushobora gutandukanya abantu bikumvikana sociologically noneho ikintu cya gatatu akenshi abo za tribu zigira hakona ni ibintu bya umuco donc aba bafite za rite abandi batagira nk'ibintu bya za toteme ngira ngo urabizi wowe n'abace mu Afrique de l'Ouest etc toteme y'abahutu ikawirayo ari toteme y'abatutsi ibiki uburyo bo bahamba abantu niba bahande kimwe uburyo mariage ziba ntizibe kimwe ibyo byose bikaba ari ibintu en commun bikira des communautés oro iso tuva ko mu Rwanda ibyo byose nta umva kugira ngo uzabashe ubwo rero niho ngeze kugira ngo umenye ko kari umutu cyangwa ari umututsi kandi bavuga ururimi rumwe batuye ahantu hamwe bagize bati biragoye iwacu rero kubera ukuntu nyine bari abashinze u Rwanda bashatse kubiforsa hari twa stisi nyine abantu bakoresha umuntu n'umututsi cyangwa umutu bitewe d'abord n'ukuntu asa iyo bita la morphologie donc iyo uhuye n'umuntu ikintu cya mbere areba morphologie yawe noneho akahita avuga ati ubu yaba ari umutu cyangwa yaba ari umutu ariko niba bihagije ko gituma bitari clair agomba ibyo bita ibyo nakwita la notoriété publique urumva donc ukuvuga ngo birazwi ko ari umututsi birazwi ko ari umutu tu comprends donc en fait nk'umuye nawe Aloise ndabanza nkareba physique iyo tutaziranye ndabanza nkareba nyine morphologie yawe kuko ntabwo ndi bitende ariko hari kwa kundi nyine badefinisha ukuntu abahutu basa ukuntu abatutsi bajya gusa mu bureshyo mazuru muri za visage donc isura kwireshya mu burebure etc amajigo tusa noneho narangiza wenda nabona ugiye nko muri toilette nkahita telefone nk'umuntu nkamubaza nti hari umuntu tuwere twaba ndabona ajya gusa n'abahutu ariko waba umuzi urumva noneho nawe akabaza noneho ibyo rero nibyo rokite de notoriété publique abantu bakaba bati turamuzi n'umutu na se na nyina etc bakajya muri nta bundi buryo buhari bw'uko abahutu n'abatutsi babinyana uretse la morphologie et la notoriété publique kubera ko za critères zose navuze haruguru baratuye ku misozi hamwe bavuga ururimi rumwe urumva bafite n'umuco umwe ibyo rero kugira ngo abantu bameze batyo kibe ikibazo noneho kibonerwa umuti c'est très difficile biragoye kibonerwa kuko nkuko nahoze ndivuga ahandi haba des négociations communautaires nta hantu namwe hatabaza communauté nta hataba amaetni ariko za communauté na za etni zihora banegosia kugira ngo babashe kugabana umutungo w'igihugu babashe kubona ubutegetsi babashe kugira gute etc abyumva ariko iwacu ni impossible urumva ni impossible ariko icyo cyo cyonyine reka wenda ntange nk'urugero kugira ngo ndangirize aho ngaho kubyerekeye ko négociation communautaire idashoboka abijya bavugaga rusha ngo mbese bati abahutu n'abatutsi bari ubutegetsi nkuko mperutse kubyumva ngo abantu bicare ku meza ngo abahutu n'abatutsi banegosie niye kumva Rusesabagina bivuga ngo bizagende gutyo d'abord twagira ikibazo cyo kumenya kudefinisa umuhutu wariwe n'umututsi wariwe ça c'est une chose kuko nk'ubu par exemple bavuze bati hari poste kanaka hariya ya ingénieur agronome ni w'abatutsi urumva noneho n'urugero nk'umuntu nk'abazivamo kuko mfashe bene wa muhutu nyine ugaragara undi tipe kwa bazivamo ngira ngo uramuzi wo bita Cyungo hari iwacu Cyungo uriya vice president wa FPR aho nyukwasi bazivamo n'ingénieur agronome ivamo iri tutsinda yishaka ndi ingénieur agronome kandi ndi umututsi
nta muntu n'umwe wabona legalement ou même sociologiquement wabona za argument zo kuvuga ko bazivamo atari umutu ngo oya ntitwiga bitugire gukoresha nyine ngo urajya gusa n'abahutu cyangwa ngo l'autorité publique ngo abantu bavuga ko utari we ngo nyombe sosiyete tu comprends donc ahangaha ni ikibazo gikomeye hanyuma hakazamo nuko justement la représentation ou ninde wahagararira abatutsi ngo avuga ati jewe voilà ni jewe uhagarariye abatutsi ninde wahagararira abahutu ese Kagame yahagarariye abatutsi mu Rwanda hari abatutsi bavuga bati atangiye kwivuga abahunga bavuga ati ntabwo ari tubyemeye nk'abari bariscapitera abahutu se ninde naburya Rusesabagina yavuze ngo bazanegose ese niwe wahagarariye abahutu nuko byaba ikibazo urumva hanyuma rero donc ça c'est wenda ndangiriza aho ngaho ku kibazo uko gihagaze indi problème iri mu Rwanda itaba handi muri Afurika ni biriya bya supremacisme ethnique biriya by'uko mu Rwanda dans l'imaginaire collectif général byaba mu bahutu byaba mu batutsi harimo yuko abatutsi baruta abahutu bafite ikintu karemano barusha abahutu ibyo byatangiye bituma uvuga amateka byatutse mu mateka kubera ko abatutsi donc abantu bashinze u Rwanda bavaga muri ubwo bwoko niko bavuze ko urumva konge sinemera ko bavaga mu bwoko bwose ariko baraje bahageze bareba abantu b'abatutsi babo bagibona bajya gusa nabo baravuga ati abangaba ni abacu turi mu bwoko bumwe barabakiriyateriza noneho bapavunye kwempoza ubutegetsi bwabo wenda tuzabireba ikindi gihe ukuntu babwempoje noneho bahita banempoza ko ku buryo bwa karemano ko ari bo ku bwoko burutanwa mu Rwanda bahereye ku bwabo bati twe turi superieur bati turi beza kurusha abahutu n'abatwa bati tubarusha uburebure évidemment muri rusange tubarusha uburebure tubarusha ubumanzi tubarusha ubupfura tubarusha igihagararo tubarusha ubutwari tubarusha ibintu nk'ibyo ubukaka bushongoreye noneho kubera ko babonye bakoresheje amayeri n'ingufu n'igitugu etc bapavunye kugira abandi bandi abacakara byinjira no muri abo bacakara yuko effectivement ko bari inferieur ko bari ubwoko bwo hasi ko bwabo ari ubwoko bwo hejuru nyuma haza no kwandikwa amateka ndumva tuzabigarukaho cyangwa nigeze kwivuga n'ahandi amateka nayo yaje kwandikwa agenda amateka yandikwa ku buryo buganishaho ko yanditswe n'abantu baturuka muri ubwo bwoko ndetse bageze ubwo bavuga ko niyo bava ngo bava kure ngo bava muri Abyssinie ko baturuka kuri Egypte ngo umuco w'Abaegyptien ancien yuko noneho basigaye bavuga ko ngo batutse muri Israel etc ibyo byose bikaza gukontribuwa urumva bikaza gushimangira supremacisme racial iyo rero ntabwo tuyibona henshi ahandi muri Afurika mu Rwanda niho honyine abirabura bashyigize abandi abacakara esclave imyaka magana akaba ari naho honyine usanga ku buryo bugaragara de manière institutionnelle ubwoko bw'abirabura bwarasumbaga abandi birabura bikaba byemewe de manière institutionnelle urumva panda igihe kinini cyane ibyo rero byinjiye muri imaginaire collectif y'abantu ku buryo n'ubu bikirimo ahangaha niyo mpamvu ikibazo
cy'abahutu n'abatutsi kigoye gukemurwa cyane cyane iyo bashatse kucyaborda nk'uko kiba aborde mu bindi bihugu mu matribiyane ahandi haba za logique tribale classique. Iki ni ikibazo gisaba kuko ari ikibazo special gisaba ibisubizo biri très spécial. Urumva gisaba yuko abantu b'abanyarwanda bonita les élites wowe nanjye na Kagame na Nyamwasa na Rudasingwa n'abandi na Rusesabagina na Rukokoma n'abandi etc. Bicara ntibagube kugikinisha gutya ko bagomba kugikinisha ntabwo kizarangira mfe. ariko se Sylvestre mbabarire nguce mu ijambo wowe nukomeza kuvuga wenyine wabisobanuye neza cyane rwose ku buryo mu mwanya w'abadukurikiye rwose ndagira ngo ushimire wabisobanuye neza cyane rwose kandi nagiye mfatana za note nibyo koko uti ibyo uvuga kandi ngira ngo umunyarwanda wese yibonera kandi nta wabishidikanyaho nuko koko ibyo twita amoko abahutu n'abatutsi abatwa bo wenda umubarire tubashyire ku ruhande kandi mbitwararitseho ko ntabwo ari uko tutabemera ko ari ubwoko kandi ko bakwiye kubona n'ibikwiranye n'umunyarwanda wundi usanzwe ariko abahutu n'abatutsi bo hari ikintu cy'umwihariko urabibuze uti ntabwo umupaka ugaragara cyane cyane ukurikije ingingo wavuze umuco imico n'imwe imana n'imwe ibikoresho mu muco imigenzo n'imwe baraturanye n'ibindi ahangaha ndagira ngo nkunganire mvuga yuko ibi bintu byaje kuba ndetse umupaka waje gusisibiranwa gusiba ku buryo ubu ngubu usigaye apene ugaragara aho imyaka yagiye iza imiryango yinjiranamo n'indi abahutu bakinjira mu batutsi abatutsi bakinjira mu bahutu bagashyingirana ugasanga kugira ngo uzamenye umuhutu n'umututsi ni ikintu kigenda kirushaho uko imyaka igenda ishira niko bigenda birushaho kugora kuko n'abana bavuga ngo ni abahutu ugira gutya ugasanga umuntu aragenda avuga ati genda umuhutu ndikabahamba ndi igitangaza cyatwa cy'umuhutu wajya kureba utwana twe point de vue morphologie yabindi bavuga ngo umututsi ari muremure wajya kureba abana nabo ugasanga basumba b'abatutsi ukibaza utese uriya muhutu uvuga ko ari we umuhutu w'icyatwa yaje abatutsi ati wajya kureba umututsi abangaba abatutsi ntabwo ariko bahinze turabafite ku misozi iwacu ndetse iwacu rwose barahari mu byaro buri wese umuntu wese wabaye mu cyaro yabanye n'abatutsi barahari ariko morphologically kugira ngo uzamenye uburyo umututsi asa n'umuhutu bahinguye bombi bafite amasuka bashyize amasuka ku rutugu n'abana babo mu ishuri bari kwigana ni ikintu kigoye cyane cyane nyine nk'uko maze kubivuga ko usanga hari bamwe bashingiye abandi bagashingira abandi ku buryo wa mupaka wahoze uvuga uko amasekuruza yagiye asimburana niko umupaka wagiye usiba iki kintu ndagira ngo ubibwire ugire icyo ubituraho kandi ubibwire n'abumva radiyo urumuri cyane cyane uhereye kubera ko nzi ko mu Rwanda muri 1991 mu kwa gatandatu niba nibuka neza bashyizeho itegeko ko mu Rwanda hazongera kuba igihugu kigendera ku mashyaka menshi nibwo amashyaka yasinze yazutse andi mashyashya aravuka ariko nigeze kumva yuko waba warigeze gushyiraho ishyaka ryitwa partima izina ndumva ndyibuka parti y'imuzamoko nyarwanda ibintu nk'ibyo uze kumusora niba ndi kwibeshya ndagira ngo udusobanurire nyine ubirebeye muri iyi ndorerwamo yuko imipaka hagati y'amoko y'abanyarwanda yagiye isiba ukuntu yagiye isiba nyine mu binyejana no mu mateka ni impamvu yaguteye gushyiraho iryo shyaka n'icyo ryari rigamije bwana Sylvestre Senyuva.
Bon, merci. Urakoze. Bon. Amateka yanjye kubera ko nashinze iryo shyaka nyine wenda turekuba ibyerekeye ubuhutsi bwanjye ubuhutsi bwa Sylvestre byagize bwahise buba akamamare ariko ubundi amateka yanjye ntabwo ari special ameze nk'ay'abandi bahutsi benshi ntuza mu Rwanda nuko nta mwanya dufite tuzabikora nushaka tuzakora iki kiganiro abanyiginya n'abariya bashinze u Rwanda baje baturuka kuri jewe niko mbivuga baje baturuka hariya muri Uganda cyangwa muri Karagwe importe mu mahanga ntuka kure gato y'Urwagasabo nyine ya Muhazi hariya kure kwa aho baje baturuka ho uko mbyumva mbikeka ho habaga za logique tribale ko Uganda na China bayo amezi makeya niko bimeze aba za logique tribale tribi nkuko nazivuze haruguru kwa kundi nazidekije haruguru noneho rero bageze hari groupe y'abantu bakeya monazi ageze hariya uburu ya Muhazi bafashe ka gasozi tusa bakoresha mayeri ntari bugaruka no tuzabigana igihe yatumye bempoza rapport de force hariya noneho bo basanga ibyo ngibyo hari aho hari bagize bidahari asanga abasa nabo abo babatutsi baravuga ururimi rumwe nabo bahutu asanga bameze kimwe bafite même culture noneho bagerageza rero kwiforce logique tribale bakoresheje ibintu byinshi cyane n'ubu ngubu ubona ko babikoresha yaba kuri regime ya Kayibanda kuri regime ya Habyarimana ibi Kagame wenyine arabikabiriza yo gushaka ntuzabibona ejo bundi mu kwa kane guforusa kugira ngo abantu bagume ako kantu kagahutu gatutsi gahamyeho kuko niyo business yabo nibyo bariraho nibyo bishobora gutuma baguma ku butegetsi nibyo etc n'abandi rero nibyo bakoze cyane cyane la violence extrême n'izindi tekinike wenda tuzavuga ikindi gihe donc uje umuco w'ivangura ry'amoko noneho uwo muco ushingira cyane ku byo bise système patriarcal iri hari iwacu uko donc bahise bavuga bati ubungubu hariho abahutu n'abatutsi baratandukanye etc kandi noneho babonye ko kubera ko abantu badatandukanye bivanga bakabyarana bakagira bati babone bizabagora bahita badefinisa yuko bashyira système patriarcal yuko ubwoko butangwa na se umwe bati uyu mugabo w'umuhutu abyaranye n'umugore w'umututsi babyara umuhutu n'umugabo w'umututsi abyaranye n'umugore w'umutukazi babyara umututsi bamaze gushyiraho ibyo ariko bahita batanga mot d'ordre muri iyo kuko nibo bayoboraga abandi bari abesclave batanga mot d'ordre yuko batanze mot d'ordre ebyiri iya mbere nuko abagabo b'abatutsi batakwiye kujya barongora abagore b'abatukazi kuko bashobora ntibarongora abatukazi kugira ngo kubera ko ubwoko bwabo nyine bavuze ko ari bwo superieur etc ni nk'ibi by'abirabura n'abazungu kuko butagomba kubasuye tugomba kwandura ibiki ibyo tubibona abantu benshi baba za supremacisme raciale
ikindi kintu cya kabiri mempoje muri culture nuko kubera ko bari bazi ko justement bakeneye afete muri konkete yabo wenda tuzagura kugirike mu bintu bakoresheje byo kugenda bafata udusozi hirya no hino nyine cyane aho uvuga by'uko bafataga udusozi za stratégie militaire na machiavélique bakoresheje cyane la femme. Donc ngira ngo histoire uvuga ngo bashingiye mashira umukobwa d'abord bakajya kubanyuma nawe cyangwa bajyaga uzabisoma Kagame arabyanditse cyane iyo bashakaga ngo kujya gufata ahantu barabanzaga binakoreza nk'umukobwa bakarongorwa n'uwo mwandi ibintu nk'ibyo. Donc b'introduire umuco wo gukoresha la femme muri culture rwandaise, umugore kumukoresha nk'igikoresho comme un instrument de pouvoir. Nabyumva ku buryo muri culture nyiginya ibiki n'ibyo by'abega ikaba yaraje no kuba culture nyarwanda yumvaje umuco. Umugore nta gaciro afite, agaciro afite atake umuntu bamwita daye ngo umukobwa ngo umugore ni nyampinga nyine kwa biriya bya nyampinga nubwo babizana muri misi ariko burya nyampinga ni pejoratif. Uyu mugore yabaga tuvuga bya kigendaro cyangwa abyaranye n'umutu cyangwa abyaranye n'umutwa cyangwa umuzungu c'est normal ngo umugore ni nyampinga tu vois. Donc umugore yawe agaciro ku buryo niyo mpamvu malgré que uyu munsi ndimo muvugisha abatutsi n'abatutsi babandi batavanze cyangwa utunyabutu batavanze bari minoritaire mu Rwanda. Abenshi ni abavangavanga ariko kubera ko umugore wo nta gaciro afite iziya métissage bakozera nkaho zitabaho urumva bakozera nkaho zitabaho. Uvuge niba uri umwana wavuze ku muhutu n'umututsi niba se ari umuhutu ubwo umuhutu point barre iyo habaye masakre yize guteba ukabura intambwe umuhutu nyine uri kuri barriere barimo bica abatutsi no babonye ko n'iki byose tout le monde s'en fout urumva ku buryo uramutse ugize na emotion nyine wenda ukaba wamutushe bavuga bati uyu muntu ntabwo sinzi ibyo batari mu ndirimbo zasa. Ni ukuvuga ngo iriya sosiyete yacu ifite ikibazo irarwaye kuko mu zindi sosiyete zose zo ku isi uretse nyine yacu n'abarabu naho nabaye muri Moyen-Orient nabonye aribo nabo bari muri ayo. Izindi sosiyete zishyira nature mbere ya culture. Umva iwacu la culture iza mbere umva kuko la culture nk'ano muri ngiye gutanga urugero muri ibi turimo tuvuga la culture ijyanye nyine gucara ku musoto kubera ko so ari umuhutu ukavuga indi gahutu nyine nyoko n'umuvuge gusa kandi bakureba babona uko udasa n'abatutsi n'ibiki byose ukigira gahutu ukakwita abatutsi. La nature ni cya gihe nyine justement wageze kuri barriere. Wewe wageze kuri barriere niho urimo uratema abatutsi noneho bagaca nka mubyara wa nyoko wowe akaboko kagatrambura abandi bakamutemureba ugaceceka. Ça c'est la nature. Ibyo rero iwacu ntuko ntacyo bivuze urumva ntacyo bivuze. Abantu baremeye bishyira mu maboko y'udutsiko igihugu cyose gishyize mu maboko y'udutsiko turiya nyine tw'abahutu bashaka ubutegetsi n'udutsiko tw'abatutsi bashaka ubutegetsi
noneho abantu bibagirwa nature yabo profonde, bibagirwa identité yabo, bamwita ibyo ngibyo. Burya rero sinzi niba hari icyo ushaka kuvuga wenda bukene gukomezaho gato. Nagira ngo ngaruke, barakoze Sylvestre rwose birasobanutse neza. Ngaruke kuri bya byo byari Fatima. Okay. Urabona njyewe impamvu nashinze Fatima, njyewe navutse kuva ndi umwana nabashe kwintegra hakiri kare ndifite imyaka 3 iyo souffrance y'abantu b'abahutu. Umva narayintegre inyinjira mu musokoro kubera uburyo nabaye. Yewe navutse ku mugore w'umututsikazi warongowe n'umugabo w'umuhutu wari n'umuparmehutu muri ya myaka ya revolution. None iwacu ni Mutara, ubanza ibyo gutema byaraje nko muri 1961 ndumva ariho mama yahunze. Data ko umuparmehutu nyine ariko ntiyabasha kumuproteja, abahutu baramuherekeza na bene wabo, mama yavuka muri za famille z'abantu b'abashefu bafite n'inka nyinshi cyane. Barahunga baragenda, nge ndi umubebe kwa. Ndibuka rero kandi refugee twagiyemo, mama ko yari muto cyane byaramunaniye ahita, ariko bambwiye ko sinigeze mumenya, ahita ntaho ngaho kwa mononkle nyine afite ibika byinshi cyane, bene ibika by'amahembe bikamwa amata make cyane. Donc ma mère je sinzi yagiye. Alors njye ndibuka aussi que je m'assure, donc uzi ko umwana hejuru y'imyaka 3 uba wibuka ijya kuba. Ndibuke nari muri yo ka abantu bose banyitaga paribe tuganda donc ngo parimo ariko banyita. Donc ubona ko banyimiriye bafitiye hene kandi ndi umwana. Noneho nyuma ntangiye kumva nkajya numva nyine bavuga ko abahutu ari abantu bisha abatutsi, bagome bakoze za masakre, ko abo ngo bahunze babarira inka tusa. Ngize hafi imyaka 6 no data yaje kunshaka muri zo camp de réfugiés anjyana mu Rwanda. Noneho nderwa na mukadata. Kadata nawe avuga ko ari umutukazi. Nabyo ndabyibuka ko nakuriye aho, iyo nakoraga agakosa umwana wese ashobora gukora ko ariko kose wenda bikamwinjiza sikere kamurakaza. Wahitaga ngo inyoko y'abatutsi niko yabaye. Uko nkura nyine bakamfata ngo uwo mugore kwa ndumva inyoko y'abatutsi gusa. Ku buryo rero donc nakuze netega ibyo bintu by'ubwoko bituma ngiyinteresaho cyane. Noneho nkajya ndeba ukuntu abatutsi babagaho, ukuntu bafatwaga, ibyo batwigishaga mu amateka y'abatutsi ba kera, abami, ibyo batwigisha ibyo hari ikindi kibazo ngira ngo bwira Aloys cyabaye muri gouvernance par rapport iyo problématique, kubera ko système social cyane cyane ibire système éducatif yagumanye abatutsi na église catholique y'abazungu. Donc c'était l'église catholique contrôlée, nibo bagumye banditse amateka ba Kagame bariya n'abandi bose. Noneho no kukwiga nibyo twiga twisi byo bubandi, noneho tukiga utwari b'abami ba kera, abatutsi baza aribo baguye izerute iki byose tusa. Ariko parallèlement kubera ko muri système politique ari abahutu, tukumva le discours, la propagande iyo yavugaga ibitandukanye, ivuga ko abatutsi bari abagome, ko besclavagije abahutu, ko bari ko Kanjogera yahagurukiraga kubabeba abahutu n'inkota y'ibintu nk'ibyo. Umva, donc ibyo ngibyo byose
bigatera mu mutwe y'abantu la confusion la plus totale. Urumva ko amateka ntabwo ari ibintu by'umukino. Niba uri kwiga amateka y'uko abantu bashinze u Rwanda bari intwari bameze gutya n'iki byose etc. Ariko parallel mukigishwa n'abandi nabo ko wemera kandi nabo ari burugumesi cyangwa ari sosiyo isona nabo bavuga ati abo bantu bari gica barabitoko urumva habayemo mauvaise gestion ya éducation par rapport iyo problématique butututse ibyo nabyo byiyongera ntabwo byongera kuri ya confusion ya kiriya kibazo kiwacu urumva okay ubwo rero nayo moze parenthèse donc rero nakuriye muri ibi noneho nkura nzi yuko donc byaravugwaga byo yuko muri 1959 donc abatutsi bari esclavage aho turo muri 1959 baratema barabatwikira barya inka zabo baragiye uko abatutsi bateye ngo nyezi tusaba abatutsi bagatera aho bageze bica abahutu iza Bugesera Gikongoro etc. Abahutu ngo nabo bagahita bakora hopezaye bakica abatutsi ibintu no gutema no gutwika n'ibyo nakuriye numva kwa noneho ibiya by'amashyaka bavuze ngo amashyaka agiye kuba njye nakoraga muri banki commerciale nari imyaka 29 umva bavuze by'amashyaka noneho nabonye formation wenda ntagomba kubona kubera ko hari societe yitwa Transetra yari iruhande rwa BCR yari y'umuntu rubaza witwa Sebatware yari nyirayo cyangwa yari muri conseil de relation je ne sais pas bari abasebatware n'abandi baparlement bakera ndakumenya ko bakorera amanama y'uko ngo bashaka kugarura ishyaka rya parlement urumva mbimenya dosusa siro nabivesha menya ko ari byo barimo bakojita nyine icyo gihe bavuga ko ngo bashaka kugarura ishyaka rya parlement inyuma n'ibyo byaje kuba MDR nyine bavanye parlement ariko icyo gihe nuko nabyumvise ebye nakubwira Aloise nagize bwa bwoba udashobora kwimagina nahise mbona yuko donc numvaga inkotanyi zarateye n'abatutsi donc nkabyaye n'iby'inyenzi iwacu n'ibyumba nari mbizi ko inkotanyi zirimo nazo tusa j'avais des informations none nkumva yuko parlement yavutse nayo donc nahise mbona ko hagiye kuba confrontation ethnique donc hagiye kuba ibintu byo kwicana hagati y'abahutu n'abatutsi ubwo bwoba nibwo bwatumye shinga partima nayo donc nubwo nayishinze comité njyewe nagiye haye kuri hotel de Nicolinde guma mbitekerezaho mushaka ufata igipapuro nandikaye prospectus ku rupapuro rumwe mvuga yuko ibingibi bigiye kuba yuko bine ubwo mbese yuko abahutu bagiye kwica n'abatutsi ariko yuko bagomba kumenya yuko hari abantu benshi cyane bavuga kuri ayo moko yombi yuko bagomba kumenya ko duhari kwa noneho niho navuga ko byari justement la mode by'amashyaka babivuga mvuga ko niyemeje gushinga ishyaka ry'abantu rifite fief mbese ko ishyaka rya fief na nuko abo parlement bari gushinga nabo batutse kuri ibyo ubutare bashinze ishyaka PSD fief ni butare ko ntabwo bavuga ko ishyaka rigumaho buri shyaka rigira fief hanyuma rikagira des stratégies zo kwiyahura njye navuze ko fief y'iryo shyaka bita regional et fief virtuel yuko bazaba ari abantu b'imvange ariyo soko y'iryo shyaka muri nayivote yanjye ko nari nkiri muto nkumva ko bizatira abandi bantu bose b'abahutu n'abatutsi bakaza kubera ko rizaba ryiganjemo abantu bavuga bara ni ibintu nk'ibyo nanditse noneho muri piyese nahise akamodoka nzenguruka umujyi wa Kigali iminsi myinshi mbigisiba n'abandi bahungu bamwe twakorana muri banki babifashaga
kuko nashinze donc partima ngo nahise ngo ni ishyaka ry'imvanye nahise pariti mpuzamoko y'abanyarwanda. Nyuma rero wenda ndahita ndangizaho kuri icyo cya partima, aho naboneye ko ibi bintu by'amoko bituma ari bizinesi ikomeye muri rubanda. Aho ngaho abantu barabisetse nyine kubera umuco na culture patriarcale bose ngo ivange ngo ibiki ngo ivange ngo bamwe bakavuga ngo hitamo ubwoko bwoye kuri manganya ibintu biki. Ariko au niveau politique Habyarimana yahise afata très au sérieux, yahise abona la menace y'icyo kintu. Urumva icyo gihe ndibuka directeur general wacu muri mission muri Afrika y'Epfo, directeur general wa BC ahita amubwira ngo nahagarike mission, aramurapora ngo aze ngo hari umuntu ushaka gushinga mu ishyaka ngo ry'imvange ngo c'est dangereux n'iki. Uwo muntu araza ahita anyandikira barwo ko anyirukanye muri banki. Urumva none ubikora pese birasakuza. Nuko nije muri politike kubera ko nyuma abarimo bashinga amashyaka baje avuze ngo umuntu ninde iki byose baza kundeba. Twagira Mungu niwe wa mbere waje kundeba, l'ambassadeur de France nawe urumva la France yari au pouvoir yabifashe très au sérieux. L'ambassadeur twagira Mungu yajyanye kwa ambassadeur de France, ambassadeur akajya mbaza ati mbwira ukuri inyuma turabona uri umwana ati bya bintu uri gukora ibintu nk'ibyo. Urumva voilà. Noneho rero bagatabazi nabo barimo kujita gushinga PSD, nyuma baza kunkontakta nabo ndemera tujya gushinga doko Parti Social Démocrate ko nabonye aribo bari bafite donc un projet yanyeteresaga uko byagenze. urakoze muvandimwe Sylvestre Nsengiyumva. Turabyumvise koko ukuntu ibitekerezo byawe ku byerekanye n'amoko y'abanyarwanda ko atari ibyo mu bitabo gusa, ko atari ibyo gusoma amateka, ahubwo ko no mu buzima bwawe icyo kibazo kitumiyemo kiraza. Niyo mpamvu inshuti muteze amatwi radiyo Urumuri iyo nababwiraga nti dufite umutumirwa uri butubwire ibyerekeranye n'imibereho y'amoko uburyo byagiye byambuka amateka mu Rwanda, ntabwo nakabyaga. Ngira ngo kandi bwana Sylvestre ntabwo ari we wenyine, n'abandi twese nanjye nkubwiye amateka yanjye undahubwira ye wasanga bijya gusa bityo. Ariko ndagira ngo ngusabe iki kiganiro kuko kibaza ibindi bibazo byinshi cyane. Iki kiganiro ni umusingi w'ibindi biganiro bindi bishobora, kuko buri nteruro wagiye uvuga hariho ibibazo umuntu bindi aheraho yibaza. Mu Rwanda kwerekana ibi bintu habaye ibintu bya umwihariko wa za supremacy ethnique, kuvuga ko ubwoko bwigize bukuru ku bundi bigafatwa bityo kandi ubundi ntacyo bishingiyeho. Ibi ni ibintu bikwiye gusesengurwa. Umupaka uriho kandi utariho, kuko umupaka wa za communauté w'amoko nk'uko ubivuze, iyo urebye mu moko y'Abahutu n'Abatutsi usanga umupaka ntawo. Noneho uwo mupaka ukaba warasibwe noneho n'amateka uko imyaka yagiye ishira nk'uko wabisobanuriye, imiryango igenda yinjiramo. Ibyo ni ibibazo byo gusesengura. Nkaba ngira ngo kuko kuri radio uzi ko amasaha aba ubu turi live, amasaha ababaze tumaze kurenzaho, ndagira ngo ikiganiro tugisoreze hano. Ariko ndagira ngo mu mwanya w'abakurikiye radio Urumuri ngusabe rwose, ndetse bidatinze mu cyumweru gitaha tuzashake kandi kanya tugaruke kuri ibi bintu ducumbukure ibi bibazo, kuko ngewe mfite ibibazo byinshi kandi ndakubwiye nanditse impapuro hano imbere yanjye zirarunze. Kuko iyo urebye nk'ukuntu abantu bafata umwana w'umuhutu, ibi nyine tuvuga bya systeme patriarcale bashyize ho, ngo umwana uvutse ku muhutu n'umututsi ngo byanze bikunze ngo azajya afata ubwoko bwa se,
ngo ariko nta mwana ushobora gufata ubwoko bwa nyina. Icyo ni ikintu ngira ngo mu Rwanda honyine niho bisigaye, sinzi niba binanditse no mu mategeko, ariko icyo ni ikintu twasesengura kuko kibaye ari cyo mu Rwanda bakoze ibintu nk'ibyo, ndakubwiye ko bishobora kugenda bikagera no mu muryango w'abibumbye, kuko icyo u Rwanda rwaba rujya mu nzira itandukanye n'iyo uburenganzira bw'ikiremwamuntu bujyamo. Niba u Rwanda ruvuga ngo rurashaka inyungu z'umunyarwandakazi, ngo rurashaka guteza abanyarwandakazi imbere, nta kuntu rwabima uburenganzira bwo kwitirirwa abana babo babyaye ngo nuko bababyaranye n'umuntu wo mu bundi bwoko. Cyane cyane ko nk'uko wabivuze, niyo umututsikazi abyaranye umwana n'umuhutu, ngo umwana awe y'umuhutu, uwo mututsikazi ashobora gutanga ikirego, cyane cyane ko n'uwo mugabo udashobora kugaragaza niba ari umuhutu nawe wuzuye. Ni ikibazo naguciye mu ijambo Aloyse, wenda turahita turangirizaho. Yego, tureka n'ibyo bya legalite ko njyewe hari ibyo mvuga ni none se ni nayo mpamvu tuba muri za situation, donc ni ibintu baharanire kubijera. Urumva ntabwo ushobora kuvuga ko umwana warezwe, niba twemera yuko, kandi niko bavuga nyine, bemera ko amoko ngo ariho nyine kandi akomeye, bivuga ko wa mugore w'umututsikazi nawe arera umwana we muri sensibilité. Niba ari umututsikazi, nge mama ntabwo yandeze, ariko hari abonzi barezwe na banyina, amurera avec la sensibilité y'umututsikazi, ise akamurera wenda avec la sensibilité y'umuhutu. Kandi birazwi ko ubutayeri ubundi abagore ntibujya baba bari kumwe n'abana kenshi kurusha abagabo. Urumva? Noneho uko tuva dufate nk'urugero mu za stratégie bakora, stratégie zabo za rapport de force ethnique, aho zidashobora kumarisha. Urumva? Ntabwo ushobora kumbwira yuko dufate nka Kayibanda yari gukora revolution y'agahutu gute afite umugore w'umututsikazi uvuka ibwami. Uretse ibintu byo gushaka donc bya bindi babita ngo politique de l'Autriche, cya kinyoni gicuri ku mutwe mu mucanga kikumva ko kitareba abantu ngo ubona cyo ntibakire. Ubu uruzi ko abaparime utu hafi ya bose babaga bafite abagore batutsikazi. Comment veux-tu yuko bari gukora politique y'agahutu? Wowe umaze gukura ibya politiki urabiziho gake. Nta kintu na kimwe kizola umuntu nka politiki, cyane cyane kuri niveau yo hejuru, ituma umuntu yumva ari la solitude du pouvoir, ku buryo umunyapolitike buryo wo hejuru nta muntu n'umwe yizera n'umugore we, kuko abandi bose aba bimeze. Nta cyemezo na kimwe ashobora gufata kitari influencé par sa femme. Noneho ugasanga ori byo mbivuze kuri bari abaparime no kureba akaye, ariko ça traverse toute la société. Abantu bararongorana kubera nyine byari navuze ko tutari za tribus ziri séparées n'iki, turoblige yo kwivangava, turabyarana, turarongorana, dukorana business, duhana inka, tugira gute, ibintu biteye ubwo. Urumva? Comment ngira ukuntu ibyo inopera, niyo mpamvu byananiranye jenoside bikavamo ibintu bitanamenya niba ari na jenoside. Silvestre, reka ngushyigikire mu bwe n'ikindi kintu giteye amatsiko. Ikindi kintu giteye amatsiko ni uko muri 2019 hari igihe wenda ibyo bintu byashobora kuvugwa bikagira ubitega amatwi, ariko wambwira gute ko muri 2019 aho ubumenyi bwaziye mu bantu, aho iterambere ryaje, ushobora kubwira umuntu, tuzi ko croisement des espèces, gushingirana abantu badahuje ubwoko, ibintu bidahuje ubwoko, tuzi ko information génétique ni ukuvuga hari abana babavutseho bamwe bafata cyane uruhande rwa nyina cyangwa se rwose, abandi bagafata cyane uruhande rwa se.
none se uzafata abana bose babyawe n'umuhutu w'umugabo w'umuhutu n'umugore w'umututikazi uvuge ngo abo bana bose n'abahutu kandi harimo abo bana bose hagomba kubamo n'abatutsi cyangwa abatutsikazi dukurikije ibyo tuzi niyo baba batabogamiye kuri nyina cyangwa ise bafite une sensibilité en tout cas ibyo byo nabihagararaho ntubazo nta nubwo ari ibintu scientifique bisaba umuntu warezwe n'ababyeyi babiri bavuka mu moko abiri cyane cyane mu gihugu nka kiriya kiyomo za kirayoma etinike rero bicana ari byo bintu en fait nibyo bintu tusinzira nibyo turya mu gitondo nibyo twirirwa muri byo tubamo abo bana badevelopa une sensibilité métisse wabishaka utabishaka ushobora kuvuga ngo la culture ngo ni patriarcale tu peux danser sur ta tête umwana w'umuhutsi afite identité hutsi point barre ashobora kukubeshya akigira kubera ko nyine kugira ngo babashe gusubiza akagira kubita ku gatuza ati ndi gahutu n'iki byose ku musoto tusa ariko uyu agomba gufata des décisions majeures z'ubuzima bwe azifata avec la sensibilité hutsi urumva donc encore une fois je reviens ku bintu bya kuko njyewe je ne fais pas faire la morale ntabwo ndi muri bya pasiteri cyangwa abasenyeri ubwo nabo bajye bavuga morale hano ndi kuvuga politike ntushobora gukora des stratégies politiques urumva zishingiye ku bintu naturel ubideforma ntabwo bishoboka ushobora gukora des stratégies politiques cyane cyane za raporo de force guhangana iki byose ushingira ku bintu wowe udeforma la nature y'abantu ukibeshya ko bishoboka ntabwo bishoboka kumva ni ibintu bidashoboka niba bidahagaze kandi kugira ngo bihagarare rero birasaba yuko les élites nk'uyu turimo dukora ubu ni akazi important nk'abantu par exemple b'abahutsi niba filime identité yabo ko ari abahutsi urumva mbere kwirirwa biruka inyuma ngo y'abahutu nk'uko se ngo yamuye ngo ari umuhutu umuntu ufite ise w'umututsi ngo kirwa inyuma y'abatutsi ngo abandi bita inkorokoro kandi nabo ubwabo atarizo twaje gusanga nishaka hazabe ite profonde bazasanga na wa mututsi ngo nakaga n'ikibazo ya para notoriete publique bashakisha nka nyirakuruza yari nk'umutukazi abanyarwanda donc batavanze ni bake cyane niyo batavanze baba bavanze par rapport ya za relation kandi nabyo birabafite sur le plan naturel ntabwo ushobora kumbwira yuko nk'ubu par exemple ndi general par exemple w'inkotanyi nkaba mfite mon petit frère warongoye umuhutukazi abo bahutu ngiwe nkababona nkajya gutenga byose yuko nyuma y'imyaka ingana itanya afite ntabwo usanga ngo ugende igiye kumasakira abahutu nk'uko nari kubamasakira ntari mufite c'est pas comme ça muvandimwe Sylvestre rero nibyo akaryoheye ntigahora mwitama kandi ndagira ngo tugende tugana ku musozo ariko ngushyigikira kuri icyo kintu cy'uko niba tuvuga yuko siyanse ubumenyi bugaragaza ko iyo uvutse ku moko abiri atandukanye ko udashobora kujya kuri ubu cyangwa buriya cyangwa se ko mwese ababuvutsemo mudashobora kujya ku bwoko bumwe ibyo ni itegeko rya nature ariko ibyo nabivuze ari nko gutanga icyitegererezo ariko mu byerekeranye n'ubutegetsi nk'uko bivuze cyangwa na politiki ho ntabwo ari itegeko ry'ubumenyi rikora ubivuze neza mu byerekeranye na politiki cyane cyane mu Rwanda ko ariyo idutobera yamwe idutobera
ho ntabwo ushobora gufata ngo ibintu ngo abantu bashyiremo scientifiquement ngo bavuge ngo bari abarebare bajya hariya abagufi bajya hariya abafite amaraso ya A bajya hariya aba B bajya hariya mu byerekeye na politiki ni sensibilité nk'uko bivuga mu Kinyarwanda umuntu yabivuga ko ari imyumvire ya buri wese, bikaba rero udashobora kugira imyumvire itandukanye n'iyo umubyeyi wawe n'umwe. Ntabwo ushobora kugenda ngo uvuge ngo yewe ibyo uriya mubyeyi wanjye ibyo mama avuga sinshobora kubyitaho sinshobora kubyumva, cyangwa se mama nimufate mu mwice. Haje abantu baguhitishijemo ngo uhite mubyeyi wawe umwe wo wicwa. Simbona ukuntu wavuga ngo ni mwice papa mureke mama cyangwa mwice mama mureke papa, keretse wa mugani Salomoni kandi ibyo yabiciriye urubanza. Nkaba rero ngira ngo bavandimwe mukurikiye ibiganiro bya Radio Urumuri mutubabarire umutumirwa wacu agiye kuruhuka, kandi kuko byanze bikunze nubwo twamara amasaha 3 cyangwa 4 hano iki kiganiro ntabwo twakirangiza na aspect zacyo zose n'ibibazo bigenda bivukira mu bindi. Nkaba rero ngira ngo mu mwanya wanyu inshuti muteze amatwi Radio Urumuri mbasabire umutumirwa wacu azagaruke tuzakomerezeho aho twari tugeze ubu ngubu. Nk'uko nabivuze nari mvuze utubazo dutandukanye nagiye nandika, tuzadukomerezeho kugira ngo turebe ndetse tuzagere naho tubona ubusesenguzi ku miti ishoboka ihuje n'umwihariko nyine w'u Rwanda urebewe mu ndorerwamo y'amoko nk'uko yagiye arangwa mu mateka ni imyiryane. Muvandimwe Sylvestre rero nkaba ngira ngo turangirize hano, ariko ngushimira cyane kandi nizera yuko mu cyumweru gitaha tuzahana gahunda ukongera ukabana natwe kuri Radio Urumuri. Uramuke ugire umugoroba mwiza, Imana igumugisha. Namwe nshuti muteze amatwi Radio Urumuri, nkaba rwose mu izina ryanyu rwose mbashimiye uyu mutumirwa, kandi ntekereza yuko mufite byinshi mu bibazo mwajyaga mwibaza mwaboneye ibisubizo, cyangwa se ibyo mwakeka ko ari ibisubizo mwari mufite byabavukiyemo ibibazo. Nkaba ngira ngo mbabwire nyine nibutsa yuko iki kiganiro cyari mu rwego rwo kugira ngo dutegure imitima y'Abanyarwanda kuzinjira muri kiriya cyumweru cyuzuyemo amarangamutima n'ibintu byinshi umuntu yibaza ku byerekeranye n'amoko, aho ubwoko bumwe bukandamiza ubundi, aho ubwoko bumwe bwumva ariko bufite uburenganzira kuri ibi cyangwa biriya, ubundi budafite uburenganzira. Ubwo hakazamo amarangamutima ndetse ageraho n'abantu bagera ku bwicanyi. Iyo gahunda tuzayikomeza kuri Radio Urumuri, twizera yuko izabagira akamaro, ikazabafasha kwambuka kiriya cyumweru ndetse na kuriya kwezi kwa 4 imitima yanyu idashegishwe n'ibyo mujyanwa mu bya politiki bibaganisha mu kubacamo ibice bishingiye ku moko ndetse adafashije. Mugire rero umugoroba mwiza mwese, abagiye kuryama mugire ibihe byiza, abakirwa muri Amerika mugifite igice cy'umunsi n'ubundi mukirwana nacyo. Tukaba twizera yuko ejo saa moya tuzongera kubabona ku biganiro byacu bya Radio Urumuri. Twari turi kumwe na Sylvestre Nsengiyumva nyine umutumirwa wacu hano muri studio ya mbere ya Radio Urumuri iri Buruseli mu Bubiligi. Mwese tukaba tubasezeho tubaragiza Imana. inshuti n'abavandimwe twibuka abo twuzuye nyuma tugatandukana, aho twataramanye mu bihe by'ibyishimo, benshi ntibakiriho hehe no kubonana, benshi ntibakiriho hehe no kubonana. Ndagusabye tubibuke abo twareranywe twiganye, batashye igihe kitageze iwabo wa twese. Abazize urusanzwe nibo bake muri benshi, benshi bazize urw'impanuka.
ibyorezo bishya byadutse ubu nta munsi w'ubusa bitwara abatabarika ndagusabye tubibuke abazize amateka y'amatage izika zahayo zirimbura imbaga abazize gakondo hirya no hino ku misozi abatewa amabombe n'ihemana y'abatanze abazize tifusi bagapfira ku ngoyi abatikiri ishyanga cyanga bazaterekerwa bate ibibondo malayika n'imitima izira inenge yewe ntabwo nemera kubagiye imana ibishaka mfite agahinda kenshi kabibagiranye abapfuye bahagaze abatagira kiburira abaziza maherere abaziza karengane abazira kagambane n'ihema nibatanga abatotezwa bose n'ihema nibatanga abifashe mapfubyi n'ihema nibatanga abarara rubunda n'ihema nibatanga twibuka abo twari bo mbere yuko tuba abo turi twibaza abo turi bo n'impamvu tukiriho abapfuye uyu munsi bibeshye ko ari imperuka binjiye imitagihe ntibamenye ibizaba ejo ndagusabye tubibuke bose tubibuke ndagusabye tubibuke bose tubibuke abavuye mu mwuka bose tubibuke